ibintu byacu bihora hano mu Rwanda. Meddy na The Ben bajya muri Amerika bagakora produit bari gukompeta Bravani na Maroni bari hano mu Rwanda. Kuri Muyoboke wenyine reka mbariyo nanga urugero abandi mbareke kuko na ya nabo bafite ibintu byabo nabo baraho. Muyoboke ni umuntu wagiye afata abartiste benshi ariko ikintu kibabaje mu Rwanda iyo umanager nkuri yagufashe aragufasha koko kagira n'indi revugeraho ariko yakure kuye za connections zo site zica. Igihe muherukana nyine niho ubuziki wawe burangiye. Ya niyo mpamvu nashatse kuvuga ngo baraho. Buri uvangiye inganzo yawe biba byapfuye. Ama G the Black abashobora kuba amaze nk'amezi atanu cyangwa umunani. Nta ndirimbo nzima arakora yari igiye kwikwamira muri comedy reka mbyite gutyo ko ari ugukwama kuko biriya bintu arimo arakora byangunda. Ngunda ni ikintu cyubatswe. Ni ibintu twasomye mu bitabo tukira abana. So ubu ngubu nago yagakwiye kuba ari byo ari gukora, yagakwiye kuba ahubwo ari gukuza wa muziki we nka Ama G the Black wakoze uruhinja, Ama G the Black wakoze umuntu, hari indirimbo nyinshi yagiye akora. Ncungi intambwe udasitara, rindi zamu udatandukira, nateye urubuto ruramera, bazanye umuriro ndarahura, niko kutarwubika ndiyagura, intwari rugamba ubwirihorera, agahuru kavamo agahunyira, nibwo menye ingingo indengera, ruwapunyiva mu mizi ndakora, bikaze bikaze ubwo ndiyagura, ipfundo ndarizirikanda, rikanyaganda, rikomeza, mu mihigo n'ibisi. Sigonga kwa kwanya mbigabiza ibidakora n'ibikora shumi birakaze nitugiseka byumenye ibyo uvuga dukangwa ninjuga. Kambashimire cyane mwese abakunzi ba BTN TV. Uyu munsi twagiye kuganira n'umuntu ntabwo asanzwe, reka mwite ko ari umuntu udasanzwe, ni umusore, ni umuhanzi akaba n'umuproducer icyarimwe. Ariko impamvu uvuga ko adasanzwe akoresha amazina biratandukanye. Watangira twibwira. Yo ninjye mugabo uhagarariye ababikora nk'abikorera, ninjye mugabo uhagarara kubigaragara kugeza bisohoye, ninjye The Band ukibona aha nubwo filime yarangiye, ndi bariyeri paritse aha kuko ari njye wuzuye amayira, inyoni ziranze yunguruka, umuyaga ukambona ngaruka, izuba riranze imaguruka, ijoro rikambona mvunika, byose mbikorera mu mufuka kuko utahafite ntacyo avuga, ninjye wafoye ndarekura agacu kose karirabura. Yo nitwa Fax Rapper nk'umuhanzi and then ngakoresha beat killer nk'umproducer. Fax Rapper nk'umuhanzi na beat killer nka producer. Ibi bintu bibiri ubifatanya gute? Ibi bintu nago biba bigoye cyane kuko urumva nakazi kabiri ariko gahurira mu kintu kimwe, ni muzike byose. Ya urumva nimba ndi producer nkaba n'umuhanzi, urumva ni ibintu nshobora guhuza cyane kuko Fax Rapper nk'umuhanzi ni ibintu bimba mu mutima, ni ibintu byanjye, ni ibintu nkora kuko hari ikintu nabonye, buri message yose mbonye buri munsi nshobora kuyitambutsa. And then beat killer ni umuntu ushobora gufasha wa Fax gutunganya umuziki, agafasha n'abandi ba artiste batandukanye kuba yatunganya umuziki no kwandika indirimbo. Ibyo ni ibintu nyine bihurira ahantu hamwe. Impamvu navuze ko bidasanzwe, ubundi dusanzwe tuzi ko hari abahanzi baba babifatanya no kuba ari abaproducer ariko ugasanga bakoresha izina rimwe rikabitwara byose, none wowe nama zina abiri kubera iki wahisemo kubigabanya gutyo? Ya impamvu natekereje kubigabanya, bura izina Fax Rapper ni ryo zina nakoresheje mbere yuko nangira production. Ya ndaririmba ariko nza gutekereza ndavuga ni buriya hari ikintu bita amashyamba mu muziki cyangwa amashyari. Umuhanzi biragoye kuba yakwemera kukuvuga mu ndirimbo zikuru umuhanzi mugenzi wabigira competition. Ya ndanjije ndavuga ni why not umuntu atakoresha irindi zina kuko hari n'abantu aza kundeba aje ngo mukorere indirimbo akaba yambwira ati Fax Rapper n'ubuhe ko nzi ko ari w'umukorere indirimbo. Ya urumva ntago biba bikigonganye, ufata akazi ukaba wagatandukanya kugira ngo bitagira umuntu n'umwe bibangamira cyangwa bitagira imbogamizi nawe bikugiraho. Ubusanzwe se amazina wiswe n'ababyeyi atari Fax Rapper na beat killer na nitwa Dushimi Imana Rugamba Enoch. Dushimi Imana Rugamba Enoch, Fax Rapper na beat killer. Hari n'andi menshi cyane Panda Gari. Ya mfite amazina menshi cyane ndumva ufite Panda Gari. Panda Gari ya impamvu navuze Panda Gari hari ukuntu muziki yo mu Rwanda ni muziki irimo ibintu ubona nyine bigenda bimera gutya kikazamuka cyagera hejuru kikongera kigasubira hasi, ikintu cyazamuka kigaparika. Panda Gari tuyizi nk'imodoka itwara abanyamafuti. Ya njyewe inspiration yanjye cyane ikunda kugaruka ku mafuti yakozwe. Iyo ikosa ryakozwe ntago ryancaho wapi mpita ndipandisha igare nkakomeza.
uburirimba ku makosa nyine tu yagiye agaragara akenshi akenshi ngiye inspiration yange ni hiza sino ku makosa gusa y'abanyamuziki n'amakosa menshi amafuta abaho nshobora kurifata nkaba na kwereka uburyo ushobora kurikosora kuko mbaye muri muziki igihe kinini kandi ni ibintu mu Rwanda badakora ba artiste benshi bakunda kugira ubwoba bakunda gushaka guhisha ibintu cyangwa guhiding ibintu bitagakwiye guhishwa so hari ibintu rero bikwiye kugaragarira abaturage bakabibona kandi bakabona ko atari mu nzira nziza kugira ngo bibashe gukosorwa kuko ibuye ryagaragaye gwinyine ntago riba ari gihongo yisuka no urabona ubwo urumva ni nkaho turi kuganira n'abantu babiri mu muntu umwe reka duhere ku muntu wa mbere nka fax rapper turaza kuvuga kuri beat killer nyuma uvuze ko inspiration yawe ituruka ku makosa abandi bakoze ni nk'iyi inspiration mbira nk'ikosa ryabayeho kumvugiza inspiration idasanzwe ugakora indirimbo hari amakosa menshi reka ndeke kujya kureka mpere ku ndirimbo yanjye nshyashya mfite indirimbo yitwa imburagihe yasohotse nshyashya ikintu mba ndi kubona tumaze igihe kinini muri media nkuko nabikubwiye natangiye umuziki 2010 muri cyo gihe mbere yaho ba Meddy na The Ben batangiye umuziki ba King James barakora abandi bose barakora ariko muri iyo minsi yagiye bagiye bakora bose kugezana n'ubu ngubu nta hantu barageze igihugu cyacu urabona turakora ibintu byacu bihora hano mu Rwanda Meddy na The Ben bajya muri America bagakora produit bari gukompeta Bravani na Maroni bari hano mu Rwanda kandi urebye nko hanze Diamond Baby Cool abantu ba Fiki Famaica n'abantu bakoze umuziki ejo bundi batamaze n'imyaka 6 ariko ugasanga igihugu cyabo kigeze kure ugera muri Amerika ukavuga TZ bagata bakubwira Diamond wavuga Kampala bakubwira Baby Cool bakakubwira Dickenzo bakakubwira n'aba artiste benshi urumva hari ikibazo kikiri mangawe impamvu navuze rero imburagihe hari uko n'umuntu asaza imburagihe agifite itoto ry'amafaranga kigaragara neza kimeze neza agifite n'ubwenge bukora neza ariko ugasanga inganzo yarashaje kandi ari y'abantu bamukeneyemo Ya nicyo kintu nashaka kuvuga inganzo yarashaje imburagihe inganzo yarashaje no kuvuga ngo inganzo ya Ben na Meddy yarashaje ya yashaje imburagihe ariko kuko hari uburyo bwo yabyuka niyo mpamvu nongeye ngo imburagihe ya iyo nganzo yarashaje isaza imburagihe ariko bicaye neza bakabitekereza icyo kintu cyagarurwa kandi kikajya ku murongo kuko baracyari bato baracyafite imyaka mikeya baracyafite umwanya wo gukora igihugu cyacu gifite inzira nyinshi bagakwiye kuba batwumva kuko na perezida wacu ni umuntu ugera ahantu henshi urumva bagakwiye kumanika idarapo ry'igihugu ubona se baburi iki kugira ngo bamanike iryo darapo nk'uko bivuga ikintu cya mbere navuga kimwe ikintu babura competition yabo iracyari hano mu Rwanda urumva nimba Bravana sohora indirimbo Meddy agahita avuga ati Bravani yankomye njye niko mbibona kuko cause indirimbo Meddy aba yasohoye ntago ari indirimbo iri competitive ku rwego rwa Afrika yajya gukompeta n'indirimbo za ba Davido yajya gukompeta iwapi turacyashaka gukora ibintu bya hano mu Rwanda kandi intambara dushaka tukeneye kurwana nayo nubwo igihugu cyacu bavuga ko ari gitoya ariko mu mitwe yacu ni hanini twagakwiye kuba twasunika tugapenetra tukinjira n'ahandi ibugande bakajya bumva indirimbo zacu Diamond akareka kuza hano mu Rwanda ngo avuge ngo nta muhanzi uhari kandi hari abahanzi bamutanze gutangira umuziki hari abahanzi bakora ibintu bizima urumva biba biri ikibazo na research bikenewe ukareba uti se Nigeria bakora iki gituma umuziki wabo ugenda gutya hose muri Congo bayifari pupa bakoze iki gituma umuziki wabo ugera hangaha tukanafatana wa mwihariko wacu aho kugira ngo dukomeze kurwana n'ibintu byo hanze niyo wafata beat imeze nk'iyo muri Nigeria ugashyiramo amayugi no rugero ngo haye ya birashoboka ko umuntu wo hanze yumva akavuga ati eh iki kintu numvishije ni igiki inspiration zacu duharanire gusunika igihugu cyacu twiharanira kwisunika iyo wisunitse urumwe imbaraga ziba nkeya ariko iyo usunitse ugenda wambaye darapo urumva n'abanyarwanda bose baragusunika n'abari hanze bakagusunika bikaba byagera handi hantu ya ndumva bitoroshya ubwo hanyuma se nago ari Ben na Meddy gusa ariko numvise uvuga muri iyo ndirimbo yawe abandi bo harimo ba Knowless harimo abaraperi nka Pifla bo byaje babona gute ubwo bashinja iki sino kubashinja ni nk'urugero naguha ama G the Black ni umuhanzi uzwi mu Rwanda hose ngiye kugenda mbavuga aho ama G the Black arazwi mu Rwanda hose azwi nk'umwartiste uzi kwandika ukompoza neza ya uba anakora n'indirimbo nziza ikaba yagira ikintu ifasha abantu ariko impamvu ahantu ahereye mvuga ko inganzo yashaje imburagihe buri iyo uvangiye inganzo yawe biba byapfuye ama G the Black ashobora kuba amaze nk'amezi 5 cyangwa 8
nta ndirimbo nzima arakora yari giye kwikwamira muri comedy reka mbyite gutyo ko ari ugukwama kuko birabi nari marakora byangunda ngunda ni ikintu cyubatswe ni ibintu twasomye mu bitabo tukira abana so ubu ngubu nago yagakwiye kuba ari byo ari gukora yagakwiye kuba ahubwo ari gukuza wa muziki we nka Meddy the Black wakoze uruhinja Meddy the Black wakoze umuntu hari indirimbo nyinshi yagiye akora and then na Jay Polly ni umuntu umwe mu artiste hano twubaha mu Rwanda bakora hip hop bagakwiye kuba banageze kuri level nk'iya ba calligraphy ariko ngo Jay Polly yari wa muntu wakoraga akanyarira jisho abanyarwanda bose bakumva ni message ishobora kuba yapika kuri buri muntu kandi hano gukibaza ururimi dukoresha ururimi rwacu rwanagenda rukagera hanze kuko ni igishinwa turacyumva tugakunda indirimbo ahubwo ikibazo message dutanga nizi nimba waririmbaga indirimbo nka ziri ibyubona ngo ka uri kuririmba ngo convention ngo amahenesi ni ibintu byagiye inganzo nyine imaze gusaza bagerageze bashaka uburyiri bwubuke and then P Flawe sinanamuvuga ibintu byinshi yari umuntu twemera ngo muraperu renze ariko buretse gutukana buretse kuvuga gusa nta projet tubona icyo nacyo ni ikindi kibazo kinini kandi kigaragara butera Knowless we nawe sinamuvuga ibintu byinshi ariko urugero ruhari no kariwe mukobwa wamenyekanye mbere mu Rwanda kandi akagera kuri level nziza aho kugira ngo arenge iyo level umuziki wagumye mu matiko akomeza aririmba ngo bamuri iki ibibazo byo mu rugo iwe ibiki ngo barambabaza ngo bayuda izo nagarizo message Knowless akeneye message nk'iza ba Vanessa MD akeneye gukora ibintu nk'ibya ba Shiba niyavuga muri interview ze avuga ko Knowless yangaga ko ajya muri videos ko Shiba yarabyinaga mu Rwanda ariko ubu ngubu Shiba n'undi muntu ni kitegererezo muri Afrika akora ibintu bya danje rero Knowless nawe nareba urugero rw'abakobwa bagenzi be yambuka agende rwose wowe ubona ari nk'iki kibitera muri meki urumva wagerageje kureba amaereri cyangwa amakosa bagiye bakora ubona ari nk'iki cyabuze nibyo nakubwiye bafite ubushobozi bafite amafaranga bafite reka mbyite ubwiza bafite abafana bafite iki ariko nta research bakora ntago bareba ngo ikintu cyatumye abandi bagera ahandi n'iki barwana n'umwihariko w'aba bandi barwana no kuba bafata umwihariko wabo bakawuvanga n'ibindi bintu bigezweho bikabyara ikindi kintu gitandukanye n'icyari gisanzwe kiri mu matwi y'abantu so ari nabyo umuhagabo bita Adams yajyaga avuga ntago bivuze ngo ukore gakondo kuko uri umuhanzi ahubwo biravuze ngo tekereza ikintu gishyashya umuntu yumva kumva kiramutunguye i Bugande nibumva indirimbo nibumve bumvisha indirimbo isa n'iya Davido kandi n'ubundi nukora indirimbo isa n'iya Davido ntago biza biri kuri level ye kuko already turacyari hasi production yacu ibyuma byacu biracyari hasi ni ibintu byinshi cyane so reka dukora umwihariko wacu n'amavideo kumbwira ngo washoye ngo wagiye gushaka rimuzini iri bujye muri video yawe ngo wagiye gushaka ngo amahoteli ya danje naga ari by'abantu bakeneye kubona mu muco wacu hari ibintu bita ibidurugumu hari ibintu bita biye hari ibintu byagiye bibaho byinshi cyane byagakwiye kujya muri video nka kuri ubona Eddie Kenzo niyo mpamvu twara beat nuko hari kinagaragaza kiwabo mu rugo so rero twebwe turi kurwana no kugaragaza iby'abandi aho kugaragaza ibintu byacu kandi dufite ibintu byacu niyo mpamvu nakubwira ko bafite impano nziza kandi Imana igaragara ariko ntabwo bakora research ngo barebe ikintu gikwiye gukorwa kugira ngo nabo binjire kuko bari umuntu babo barabasize ni ibintu bigaragara none se umusa ngaho mbwira nk'indirimbo zawe nkesha reka ndahera ku ndirimbo ya mbere mfite indirimbo ya mbere yitwa Rugamba ya yo iravuga dore fax wa mbere beat kira ku ngoma andi majwi yose atuze twumva uko gutonoma kuwo musozi uri imburi imizi kuwo mutware w'umubasizi niwe mugenzi ugivugana n'inzira ikagira kuzigahigamira nyiri imizigo n'ibisigo wambariye guhiganwa n'abajiginywa nyiri imitego n'ibitego wasariye gusigira abo basigara garagaza ukuri kwawe nonaha kuko nawe utazi impamvu waje aha mbanyureho mu mbone mbavugeho mu nyumve mbakoreho mu mvuge muvuge ngo aciye aha kuva ku munota wa mbere nza kuva urugamba rugihumuza kuva nyimenya ko ari njye watoranyijwe ngo njye maruriza ubusamo magazine emye mu nzira ndimo ngo iki gitero kiguhe isomo naremewe inkingi na nyagasani ni umenye ifunguro ry'abasani nk'abahimanuroze mu migani mbakiza imigenzo y'abakoloni ya iyo ni imwe ya hari n'indi ivuga yitwa mpaka
24 buri munsi kuva zamani ngorana ruhuka 24 buri munsi ninzozi ngo buri shende acika top 4 birakunzwe bivuzwe cyane biratambuka ndikorera nkipoera nk'umusizi nkabyimenyera kuva kera niga kuvuga gutyo gutya ari nakomenya gutambuka rap inshira inzira kambere ndahinjira ibyo mabonera nibyo nitamabara aha nawemera guhara magara kukubuzima buzimya amatara cungi namwe udasitara rindi zamu datandukira nateye urubuto ruramera bazanye umuriro ndarahura niko kutarwubika ndiyagura intwari rugamba ubwirihorera gahuru kavama gahunyira nibwo menye ingingo indengera rwapo nyiva mu mizi ndakora bikaze bikaze ubwo ndiyagura ifundo ndarizirikanda rikanyaganda rikomeza mu mihigo n'ibisigonka kwa kwanya mbigabiza ibidakora nibikora shumi birakaze nitugiseka byumenye ibyo uvuga dukangwa ninjuga ya hari nindi yitwa ikinyarwanda ya ravuga reka mbatoze ikinyarwanda nabari ku mihanda musaba uryo buryohe bw'inyama nibusaba ikirungo nkuko imboga mbi zitajye zishira mu cyungo igihe gito kigari yari amatongo none uburabona amagorofa ku murongo tumeze neza nidukeneye ihunga n'abakiri bato barakorera amafaranga tubungabunga umutekano mu mahanga Rwanda rw'imisozi n'ibibaya n'ibirunga akagabo gahimba kandi kataraza agasore karwanira umugore mwiza n'umusaza namenye kumenya ni byinshi cyane ya bwabumvise ni ya ubusa none se mu ma video yawe wowe ugerageza kwibanda kuri ibyo bikoresho dufite wavuze bitari za limuzini ibikoresho nyine bishobora kuri presentinga gakondo yacu ibyinshi cyane urebye nk'iyo ndirimbo ikinyarwanda n'indirimbo mba ndi guhinga ni ibintu nyine bijyanye na bwa buzima tubayemo kuko ubuzima tubayemo nibwo bworoheje gukora kurusha gukora ibindi bintu wipashe reka mbyite kwipasa kuko hari igihe wipasa umupira nuna ukine neza cyangwa ugajya gukinira nko muri stade ya Manchester utaragera kuri level yo kwikinira mu bona avuga uyu muntu nagara arya ku buryo yawe umukinnyi uhagije wuzuye ariko uje ugakinira karere hani wacu umuntu wahari yashobora kubireba akavuga atari kuzi ko twakina karere ahubwo akagukopia bya bintu byawe ya nibyo navugaga nyine mvuga kuri ba Eddie Kenzo mvuga ku artiste benshi bo hanze bagiye basunika ibintu byabo bahereye ku bintu byabo biba byarira nibyo bindi kuko nimba ukoze ibintu by'iwanyu ejo Chris Brown akaguhamagara ati waritse tugakorana ingoma bya bintu wari ukeneye uzabyibonera muri video none uzabyigereraho utanabyirukanseho reka ikintu kikwirukeho wewe ahubwo aho kugira ngo kirukeho kuko imano irakora kandi iranagaragara ikagira hanigera ya kugeza ubu ufite indirimbo zingahe indirimbo mfite zirenga 400 yeah zose wari kodinze n'ama video nago zose zifite video mfite nagare nyinshi mfite video nk'ijana kuko muri icyo gihe nakubwiye cy'umuziki wanjye haciyemo n'igihe nkora crew yitwaga The Banks yari irimo njyewe n'umutipe bita Wixi na Skizi Skizo muri KG wabaga muri KGB twakoranye nk'imyaka itatu dufitanye indirimbo twakoranye na Kamishi yitwa Mbwira Numve ni nyinshi twakoze proje nyinshi muri icyo gihe ya Skizi mwakoranye nyuma yuko KGB isa nk'i ya icyo gihe The Banks yaranavuzwe bavuga ngo KGB yagarutse ko twari batatu bavuga ibintu byinshi gusa twarakoze tubona haracyari stack zibamo urabizi harukunukorana n'abantu umwe agashaka kwereka ko ari hejuru cyane kandi buri yo mwahuje imbaraga zikwiye kuba nyinshi mwashyize hamwe kurusha kumva ko buri wese afite imbaraga ze cyangwa iki ni nacyo kintu cyatumye groupe tuba duhisemo kwihagarika bitara bastinga cyane aho kugira ngo bizabe ikibazo byaramaze kugera kure twaravuze tereka tubihagarika ibi bintu basaho kugira ngo tubirwaniremo twese buri wese agira hagera nagira wagera twongere duhuza imbaraga ko turacyari inshuti nta n'ikintu dushobora gupfana n'ubu ngubu groupe mwayihagaritse mumaze gukora indirimbo zingahe twari tumaze gukora indirimbo 8 hariho iyo ngiyo mbwira numve nakubwiye twakoze hariho yitwa igishoro hariho yitwa versoma twakoze indirimbo nyinshi kandi twakoranye na peace yitwa live your life twakoze indirimbo nyinshi cyane zose zarasohotse ya zose zarasohotse ziri hanze hanyuma se wowe wowe ku giti cyawe urumva izo ni 8 kandi warumbwiye ko izawe izufite ni zirenga 400
mfite album eshatu kandi ujya gutekereza gukora album. Nakoze album ya mbere muri 2015 ujya gutekereza gukora album, maze gukora indirimbo nyinshi nawe ubona byarambiranye, uvuga uti nangirekana injire mu ruhando rw'abahanzi bashobora kuba hari ikintu bafite kigaragarira buri muntu. So muri izo ndirimbo zanjye harimo indirimbo nyinshi, harimo n'izo nagiye nkorana n'abartiste bamwe na bamwe bazwi. Kugeza kuri ubu ngubu mfitanye indirimbo album yose y'indirimbo esheshatu na Jamari w'i Bugande, hamaze gusohoka ebyiri yo bita Bora, hari indi bita Chocolate, izo zose ziri hanze. Mfitanye indirimbo na Charina Nina yitwa Umbonote. Ya, mfite indirimbo nyinshi cyane cyane. Se mwana, ko numva umaze igihe muri game, ubona abafana baba ku rwego, ni ibihe bitaramo umaze gukora? Ya, sho ntabwo umaze gukora nyinshi. Hari tour ya Focus, Focus sinzi nimba mumuzi, Focus uri ibintu bya gakondo ya Ruremire. Ruremire Focus yari yazanye Kayirebwa, harimo Kipeti, harimo Byumvuhore, iyo tour twarayikoranye nanjye icyo gihe nari ndimo. Andi ma concert ntabwo nakoze mu ma concert menshi yetsa amashungi ndanegura yanjye cyangwa ama concert ya ba Jay Polly amwe namwe ba Fireman ba Green P dufitanye indirimbo. Aba artiste bose wagiye numva muri iyo ndirimbo yanjye, hafi ya bose dufitanye indirimbo usibye The Ben na Meddy. Bara bose bagiye beefing. Dufitanye indirimbo ntabwo ari beef, ni ugukebura. Iyo umuntu akeba uyu muntu ntabwo aba mwanze, ahubwo aba mukunze abagira ngo yibuke ikintu yagakwiye gukora nawe yirukanke. Dore iyo babyumvise bo babyakira gute? Buriya iyo uri umuhanzi ntabwo wakira ikintu nabi iyo bakubwiye, ahubwo urabanza ugatekereza neza, se biriya bintu koko yavuze ni ikosa, reka nirebeho neza. Warangiza wasanga ari ikosa ugakosora icyo kintu, wasanga atari ikosa ukaguma muri iyo nzira yawe uparitse nyine, nkuko n'ubundi baparitse ahantu hamwe, kuko imodoka n'ubundi yigiye igaparika ahantu hamwe ntihaguruke. Ntabwo wareba ngo usange kuko nta kosa ifite, kuko ishobora kuba ifite ikibazo cya esanse cyangwa ikindi kibazo, kuko baraparitse. Sinkubeshye nimba umuntu amaze imyaka irenga itanu atava hamwe ngo agere ahandi, urumva hari ahantu aparitse. Hari ahantu aparitse rwose, sibanga. Umuzini wa muziki utarenga mbarara, reka mbyite gutyo. Baraparitse. Ya, baraparitse. Charina Nina, iyo ndirimbo mwakoranye na Charina Nina yitwa? Yitwa Umbonute. Iyo ndirimbo twayitangiye ndi kumwe nayitangiranye na Chari. Na Chari yari ataranakora groupe na Nina, iyo ndirimbo tuyitangira mbere. And then igihe bari bamaze gukorana na Muyoboke, iyo ndirimbo njye burangura proje nyinshi nkazibika, kuko urumva ni producer, bamfite proje nyinshi. Bamaze gukorana na Nina muri 2018 nibwo twayishyize hanze iyo ndirimbo, baramaze guhuza twumvikana na Nina ko yashyiramo utuntu dukeya, indirimbo tubona kuyisohora. Ese izo album zawe hari aho ziboneka, wigeze zishyira ku isoko cyangwa ubushaka izo ndirimbo zawe yazibona? Ya, zirahari, ziri hanze. Nk'iyi album yitwa Rugamba nayisohoye 2015 iba hanze, ziba kuri YouTube, ya ku ma website yo mu Rwanda. Indirimbo nyinshi zanjye zibaho nuko nyine, nk'uko nabikubwiye, nta management nini umuntu aba afite imusunikira ibintu. Urabizi ibi bintu bisaba amafaranga, bisaba ibitekerezo, nk'uko nabikubwiraga mba nyene abantu bandi bampa ibitekerezo biruta kuba zambaraga zanjye nzirwana ngiye nyine. Ya, bisaba support nini, bisaba support promotion, urumva promotion, bisaba kuba wakwigerera ahantu hose, kuba wahagera rero biragoye uri umwe. Ndi no muri aka kazi nakubwiye ka production, ndi gushaka ubuzima, nshaka kurya, nshaka kubaho, nshaka ko wenda famiye yanjye yagira ikintu ibona. Urumva ni ibintu biba bigoranye, niyo mpamvu ubona bitaraba nk'uko mbyifuza nanjye, ariko bigomba kuba. Usibye album wise Rugamba 2015, izindi ni izi? Iyindi album nakubwiye nayikoze 2019 yitwa Imbohe. Mba ndi kuvuga uburyo tuboheye mu mitwe, ntago turi imbohe z'uko badufunze. Ubusanga kuba inzira yawe utayikora ngo igende, uba wariboheye muri wowe. Ya, hari ibintu dufite muri twebwe dushaka kurekura, ahubwo ugatinyaho kugira ngo birekure, kandi aribyo byakubera inzira ngo ugere ahantu ugera. Ya, niyo mpamvu nashatse kuvuga ngo tuboheye mu mutwe. Ubwo ari ugutinya, ntabwo hazamo kubura ubushobozi? Ubushobozi ntabwo bwatuma utarekura ikintu ufite. Ukirekuramo ubushobozi bwawe, ariko ukakirekura, n'igishaka kigende kimenwe n'abantu batatu. Kuko nimba waravutse muri famiye uzwi n'abantu, muri famiye y'iwanyu muri abantu batandatu, hakiyongeraho abandi batatu, ni inyungu. Ahubwo tujye tumenya kunyurwa na dukeya twabonye. Kuko nimba waprodinga indirimbo ikarebwa n'abantu ijana basi byibuze muri karitsiye yanyu, n'abantu icumi batarakwemeraga, urumva n'indi ntambwe ubuteye. Komeza uhatane, ukore n'utundi, ejo bazaba 200 wawe 300 babigihumbi, mpaka ugeze n'ahandi abandi bagera ubu ngubu. Album ya gatatu niyo y'ubu ngubu nakubwiraga,
Iyi ngiyi nasohoye yitwa Imburagihe. Yitwa Imburagihe. Imburagihe iriho indirimbo zirindwi. Iriho iyo ngiyo Imburagihe, hariho yitwa Imbogo, hariho Take Care, hariho Abaraho nakoze cover ya Babaraho ya Diamond. Hariho indirimbo nyinshi cyane. Mbere yuko tujya kuri cover. Mbere yuko tujya kuri cover, banza umbwire Jamal ubundi, Jamal wo muri Uganda mwakoranye gute? Jamal nawe ntago ari umuntu abahanzi, niyo mpamvu nakubwiraga n'abahanzi buhanzi n'abahanzi bari flexible. Jamal yazanye na Sparks kuri studio, ndi gukorera indirimbo Sparks na Jamal, n'undi mutipe nagazwi cyane yitwa SP. Turayikora indirimbo irangiye, Jamal hari ukuntu abartiste bahari abanza kureba akareba ati uyu muntu yitwara ate, ameze gute, si uyu muntu anyitwayeho ate mu gihe turi gukorana. Arangije arambaza ese mu buzima busanzwe uri producer gusa? Ndamubwira ni ndi n'umuhanzi. Arambaza umuhanzi ukoresha irihe zina? Ndarimubwira nkaje arambwira ati wanyumvishije indirimbo zawe, ndazimwumvisha. Arangije arambwira ati fax rapper, nta kuntu twajya dukombina ibintu tugakorana. Byatangiye dukorana mukorera instrumental nga zimwoherereza hariya agakora indirimbo ngira gute. Agera hafata decision yarambwira ati njye ndashaka kugaruka hano mu Rwanda tube twakorana ikintu kinini. Numva nanjye ni support ni namaye, ndavuga ni ya ni amahirwe nagize mu buzima bwanjye. Biba ngombwa dukorana indirimbo ya mbere, ya kabiri, iya gatatu, ya kane, zigera mu ndirimbo esheshatu. Turi kumvikana ko tugiye gusohora album ariko tukabanza tugakoraho video enye. Hayitazamo ibintu bya karantine by'ejo bundi byaje kubaho ya na n'ubu ngo ariko turavugana nyuma y'ibi bihe tugomba gusohora album ikajya hanze. Ubu nyuma y'ibihe bya corona ufitanye album na Jamal? Kuko njyewe nijeje abantu ubu ngubu ko ngomba kuzajya byibura buri mezi atatu dropping album, kuko hari message nyinshi zitubamo bro. Hari ibintu byinshi bitubamo, uratambuka ara ku muhanda ugasanga umuntu uri guhemukira undi, ugatambuka ugasanga umuntu uri kubangamira undi, ugatambuka ugasanga umuntu wahuguje undi. Ya izo nizo message tubamo abantu bakeneye kumva. Izo ndirimbo mwakoranye na Jamal se zirakinwa cyangwa mu bitangazamakuru by'i Bugande ho baba babizi? Iyo chocolate, indirimbo yitwa chocolate twakoranye na Jamal, niyo mpamvu nakubwiye ni hahise aho iyo stack y'ibyo bintu byabayeho bya corona. Ya iyo ndirimbo yitwa Chocolate yari yaranafashwe na kampani y'u Bugande y'ibintu bikora ibintu bya shokora, n'iki baratwemereye ko bazadufasha twayikorera muri Sonza Avenue na video byose. And then ahita habaho icyo kibazo, ubundi ngena rimwe kujya Kampala tukaba twasohora iyo video, kuko niyo twashakaga guheraho. Samusa, ubu buri nyuma y'amezi atatu ubu wajya uburangije album koko? Si no kuyirangiza gusa, ubu ngubu ntakubeshye, nk'indirimbo mfite ahantu zibitse zitarasohoka, nshobora kumara imyaka ine ntarongera gusubira muri studio. Ubwo ziri muri za zindi magana ane ariko? Za zindi magana ane nakubwiraga, harimo izasohotse n'izitarasohoka, ariko mfite indirimbo nyinshi cyane. Izimaze gusohoka zo zagiye hanze ziri kuri YouTube, nanjye sinjya nzibara, ariko nazo ni nyinshi. Ubwo niba nakubwiye magana ane sinagereranyije, ntabwo nigeze nkubwira, ariko nzi ko zigeramo. Ubu buri nyuma y'amezi atatu, ubwo se ugura ubwo urumva izo albumu kuzisohora gutyo zizamenyekana, cyangwa uzajya upfa gusohora gusushyira aho ngaho ntubyite? Ukuntu ngiye nkora umuziki, ntago mbara ngo kumenyekana nicyo cya mbere, ahubwo mbara yuko message natanze wenda umuntu umwe basi mu ijana yamugezeho kandi kamuhindurira umutima. So nimba nanjye mfite message nabitse, ubu se ndamutse mpfuye ntarazisohora, nawe ibaze cyangwa agira ikibazo ibyo bintu bikambaho? Kuko ubu ngubu already nimba ubizi, good life kugira ngo ibe good life, byibura mu cyumweru ba droppingaga indirimbo ebyiri. Diamond ubu ngubu tuvugana mu kwezi dropping indirimbo enye, harimo nka collab eshatu n'indi ndirimbo imwe. Ntago bita ngo yasohoye indirimbo nyinshi, kuko izo ndirimbo hari n'igihe kigera umuntu akayumva agahita avuga ati uzi ko iyi ndirimbo ariyo nari nkeneye, bwa bushobozi yari afite akagushyiraho izo mbaraga na za ndirimbo zose zikabyuka. Ariko urumva nubwo wibanda ku gutambutsa message cyangwa ubwo butumwa, ariko byanze bikunze ubwo butumwa hari n'ikintu ugomba kwinjiza, kuko gusohora album no gusohora ni amafaranga. Urumva buri nyuma y'amezi atatu album zigenda gusa utitaye ngo ndinjiza? Yanjye biramfasha kuko nk'urugero nk'iyi album yanjye Rugamba nasohoye, nkuko nabikubwiye hari competition zabaye muri Zimbabwe z'ibintu by'amashort movies na freestyle. Kuko iyi album yo indirimbo ziriho zose ni verse, indirimbo imwe ifite iminota 6 ari igitero gusa nta chorus iriho, indirimbo zifite iminota 3. Icyo gihe byabayeho ibyo bintu, ntago nagize amahirwe yo kubona uburyo ngerayo, ariko ndi mu bantu bari nominee muri Afrika bashobora kujya muri izo competition. Ya nza kubura amahirwe, urumva
hari imbaraga nyine z'amahirwe wayabuze kubera iki wayabuze kubera ubushobozi nkuko nabikubwiye ubushobozi kubona ama transport kujya kwibeshaho hariya nta muntu mpazi naki nabonye ari ibintu bigoye ndavuga nereka mbyihorere ko ubu ngubu tunavugana kuri aya ama website hariya muri za Zimbabwe muri South Africa hari indirimbo zange z'ama freestyle ba prodding yana n'ubu ngubu ziriho ni bwa bushobozi nyine nakubwiraga bukibura ariko ntakoze ngo bushobozi nago bwazaza rero biransaba gukora cyane n'imbaraga nyinshi kuko nk'urugero naguha Lil Wayne kugira ngo amenyekane yari afite indirimbo zirenga 800 we yarabyukaga gafata recorder yakemera ki recording akana i dropping indirimbo atagiye muri studio kuko hari ikintu yagombaga gukora so rero nuko nko bigenda bisaba gukora cyane ahubwo wagera kuri cya kintu ugatangira kugenda ukora ikintu bitewe n'ubwo bushobozi n'ubwo buryo niyo standard ugezeho niyo mpamvu nakubwiye ni mbere nakoraga album n'indirimbo 12 ubu ngubu ndavugana reka ngora album n'indirimbo 8 ngakora album n'indirimbo 6 bitewe na message nshaka gutambutsa urumva hari ukuntu bigenda biba bike ariko bikajyamo izindi mbaraga nyinshi kandi uko umuntu akura yungo ku bundi bumenye bwinshi reka twigarukire ku makava sasa kava kubera icyo wakoze kava ngo ya babalao sinzi n'izindi ya indirimbo babalao ukuntu nayikoze mandi kuvuga ni Philippe tarihe abaraho Kenisa rihe abaraho Muyoboke rihe abaraho urumva hari ukuntu umuntu abahari ariko araho baraho nyine tu wabo bose ngaho bakora research z'ibintu by'abandi nyine bagasacinga ariko ntago ntagaraho ngaho akora ibikorwa eh baraho tu byabindi rokaje avuga ngo baraho basamye baraho ngaho basamye Peter abamuyo bice bose wabaraho cause naba manager amazi gihe yafashe bakavuyo afata ba Tom Cruise afata ba Dream Boys afata ba Urban Boys ariko ibanga nge naje kubona muri ibyo bintu mvuze wenda kuri Muyoboke wenyine reka mbari we nanga urugera abandi mbareke kuko na ya nabo bafite ibintu byabo nabo baraho Muyoboke ni umuntu wagiye afata ba artiste benshi ariko ikintu kibabaje mu Rwanda iyo manager nkuri yagufashe aragufasha koko kagira n'indi revugeraho ariko yakore kuye za connections zose ahita zica igihe muherukana nyine niho ubuziki wawe burangiye ya niyo mpamvu nashatse kuvuga ngo abaraho ubona se ari kubera iki babikora gutya sinzi ngi kibazo kirimo sinakubwira ngo ni kibazo niyo mpamvu navuze ko abaraho sinongeye ko baraho bagira ikintu bakora ya baraho tu nararebye mbona baraho ngaho gusa aragufasha yakugeza ahantu yabona wenda mutandukanye ko na abantu bazahorana mu buzima bwose umuntu muhorana n'umubyeyi wawe n'umuvandimwe wawe niyo wapfa still iryo zina riba rigihari ko ari umubyeyi wawe n'umuvandimwe wawe rero hari igihe abantu batandukana bitewe n'imbogamizi zabayeho umuntu agahita avuga ati se uyu muntu nkomeze musunike za connections zawe zose agahita zirangiza niyo mpamvu nashatse kuvuga ko Muyoboke abaraho kuko right now ubu ngubu ubanza nta n'umuhanzi afite hari abandi ba manager bari gukorana n'abahanzi ariko ntago bari kumukenera ngo bari we muntu sunika abantu kuko abenshi baramuvumbuye rero bisaba ngo hagire igitambo kibaho kugira ngo uwo muntu bamuvumbure ya rero abara Philippe Peter nawe abaraho tu akora ubu DJ akora ubu MC akora kuri televiziyo akora kuri radio ariko imbaraga zo gusunika abo bantu abandi bantu izindi mpano zihari umwanya wo kuba yasunika abamaroni yasunika abandi ahita asunika indirimbo ze n'abasigaye arapa kandi nta nubwo narapa neza sinkubeshye walahi urebye ukurikije indirimbo ya Philippe Peter ukareba indirimbo ya wa Prime ukareba hari aba artiste benshi ukareba indirimbo za Babushari ukareba indirimbo za Betray dufite aba artiste benshi babasha benshi cyane yagakwiye ahubwo kuba focus kuko ni umunyamakuru mwiza cyane ngenda mwubaha cyane nk'umunyamakuru mwiza nabe focus gusunika abandi bantu ya ariko banza aho ngaho banze undirimbiraho nk'agakora si tuvuga kuri iyo baba karasi nyine nivuga gutyo Philippe tarihe abaraho Kenisa arihe abaraho Muyoboke arihe abaraho The Ben arihe abara Raider arihe abaraho ya bamwe bakora rokoroko ibigoma bitagira ubwoko babibyimbamo nk'abatoto bakora chapati aho wapi bacuruza amakara aho wapi basebye umuziki w'abandi kamwe na bakeni sinabo bose ni babantu nyine badashaka kugaragaza ikintu kinini mu muziki n'imbaraga zabo bafite ntibazikoreshe kugira basunika abandi ahubwo bakihugiraho hari ikintu bita kwihugiraho na perezida ajya avuga witekerereza we wenyine
tekereza abantu muri rusange ese nimba utekereza abantu muri rusange urumva umwanya wose wa wiha ari byo nange nicaye muri studio nazamvugane nago nzakorera service indirimbo sinzicara ngo ntunganye indirimbo ya peace sinzakora indirimbo ya syntax ahubwo ndihugiraho nge nikorera imizigo yange rero ibyo ngibyo nakintu byamarira kuko nange iyo ntekereje nsanga iyo nyereye gukora indirimbo yange nyikora amasaha y'akazi yarangiye nta numuntu uje mbona muri studio ndi kuri coding wapi yabantu bose batashye nibwo ninjira muri studio bavuganire kanwa indirimbo yange bitewe n'ikintu nshaka gutambutsa so umuziki ntudufate ngo tuzirike twibagirwe bya bintu twagakwiye gukora ya none se hari hari amakuru mfite yuko hari abandi bahanzi bagiye wandikira indirimbo cyangwa wagiye ufasha mu ndirimbo zabo bo ni bande eh nago navuga amazina yabo ariko njye akazi kanje ndu mwanditse ubundi ndandika nandika indirimbo nyinshi nuko nabikubwiraga nyine iyo ntambutse ngabona message nyandikaho rero ndi wa muntu ushobora kubwira uti nyandikira kuri iki kintu bikaba bitansaba umwanya munini kwandika iyo ndirimbo tubwiye nk'indirimbo nk'ebyiri byivuze wabaranze ntagari ngombwa aba artiste bo mu Rwanda buri izi mpamvu nanze kubivuga ubu ngubu aba artiste bo mu Rwanda ntago bakunda gutanga iyo copyright kuko ababona izina ryawe ritaraba rinini cyane nimba atarabivuze cyangwa ngabitangaze na mpamvu yo kugera mbimutangarize ahubwo nibemera kubishyira hanze nanjye nzabishyira hanze na kibazo ariko barahari benshi nabo bakibibona bariyizi ko bari ubite babyibuka yuko ibyo bintu byakozwe biracyana korwa ngiye kuko umusada wanjye ugomba gutangwa mpaka Riderman bari Riderman n'andirimbo ndamwandikira kuko ndakeka Riderman numwe mu bantu twagiranye ibibazo mu muziki wanjye twagiranye ibibazo hari indirimbo yanjye y'Ikinyarwanda nakoze nikoze biba ngombwa ko bayisubiramo ko nari narabuze ubushobozi bwo kwishyura video bantanga kuyishyira hanze urumva hasazamo ikibazo nje bayisubiyemo gute iyo ndirimbo y'Ikinyarwanda nayikoranye na Bruce Melody niriya dusanzwe tuzi ya iriya muzi twayikoranye nge na Bruce Melody cyo gihe na Maji the Black twari turi kumwe muri studio Maji the Black ari no mu Future Record Amaji de Black no muntu bazanye icyo gitekerezo ariko indirimbo nago twahitaga ikinyarwanda kuko kirabaririmbye si ikinyarwanda yitwaga ntibavuga bavuga yatuvuga zira slang nago ari ikinyarwanda ahubwo bazivuga gutya ntibavuga kujyariza bavuga gufasha umuntu ntibavuga kuyayisha urumva ni slang zimwe na zimwe nta muntu utazi slang kubyo twari kuzishyira hanze and then iyo ndirimbo igisohoka nge narabibonye ndavuga ni seko why umuntu ashobora kubona nta bushobozi ufite bwo kubakora indirimbo neza ngo kore na video neza mu mafaranga agahita ahitamo kugutwara iproje ndavuganye reka noneho nkuri ikinyarwanda nyacyo cyuzuye mitanyikorana na Isamu iyo ndirimbo itisoka ngira namahirwe indirimbo iragenda njyewe ibintu byanjye ndavumvuga ko ari imana nubwo bitagera kure cyane ariko mvuga ko ari imana kuko buri kintu cyanjye cyose gisohotse cyanagiyeho imbaraga zanjye narwanya nacyo kigera hano kingeza namwe uyu mwakoze mwahise ikinyarwanda iyacu yitwa ikinyarwanda kuko yo ni ikinyarwanda nago niyo yumvishe wumva ari ikinyarwanda iranaga ari ikinyarwanda ni wenda tuvuge ni slang reka tuyite slang z'ikinyarwanda ya ukimara kubona bayisohoye ntago wabegereye ngo babwire cyangwa mu biganire na nuko nabikubwiye abartiste bo mu Rwanda ntago bajya batanga umwanya muri icyo gihe nabwo nakoreye Bruce Melody indirimbo yitwa Roro yakoranye n'abatipe babiri bo muri Kenya ndanda nabandi ifite video nziza banakoze na audio ni nziza so urumva iyo umuntu ya melody agaragara ari ku mucanga ari kuri beach no mukobwa audio ni njye nayikoze urumva umuntu mwakoranye indirimbo nka gutyo wakoreye projet mushobora kuba mwafatikanyije mukagira ikintu mukora akagukorera ikintu nk'icyo ngicyo na mpamvu yo gusubira kumupfukama imbere y'umupfukamye imbere waragukandagira noneho ashobora kubwira uti byagenze gutya na gutya bikaba ngombwa yuko yongera no kugira ibindi bintu byabangamira ngero rero nanze kubigira ibintu bikomeye kuko inganzo ni ikintu gihoraho kitanasaza mpitamo gukora indirimbo y'ikinyarwanda ya yo anyuma umusa reka none tugiye kuri beat killer aho twavugaga kuri fox rapper ubu none tugiye kuri beat killer ubundi muri production byaje gute byatangiye gute urugendo rwawe muri production no beat killer rero kugira ngo re production byatewe no fox rapper nkuko nabikubwiye beat killer najyaga muri studio kwa bakamiro kera muri kiriya gihe ba next bakiri muri game bagifite group na ba Riderman nkaba najya muri studio
natangira indirimbo kuko umuntu yabaga nta kintu afite cyadanje byabaga ngiye ikintu nitwazaga cyambere nabaga mfite mikro nagiraga mikro ubundi cyera twakoreshaga za mikro zo mu rusengero muri studio nagiraga mikro mu rugo iwanje najya ngo kuri studio ugasanga bafite mene za headphone zifite utu mikro tuje gutya producer agahita ambwira ati wazanye kaka mikro kawe tukagakoresha ko nzakuri coding indirimbo agahita ashira nk'amezi atanu yarandi codinze karasi gusa ariko atarankorera igitero ngeraho ndavugana ariko se why ibi bintu umuntu atakwicara ngo abyige akorera research amenye ngo ibi bintu bikorwa gute ndicara negera abantu babizi burara abantu benshi bagiye bamfasha ngewe umutima ngira mba nshaka kwegerana n'abantu aba producer bose hafi ya bose bo mu Rwanda twaregeranye baramfasha ni nabwo nafasha umwanya nza kujya muri Kenya mara y'amezi atandatu nkora short course ariko ba pastor pe baramfashije junior multi system yaramfashije David Grand Frere yaramfashije ni benshi Sam mfite undi mu Grand Frere nawe twa Sam Ryan wakoze indirimbo imitobe ya payas wakoreraga ba payas kera nawe yaramfashije kugira ngo mbe ubundi beat killer so naricaye nyine mbona yuko imbogamiza abahanzi bagira ni nyinshi agera muri studio ntibamuha umwanya kuko ataragira izina nibigende gute giye cyo cyo nicyo cyamposhinze kwiga production kuko ubu ngubu buri muhanzi wese naho ari hose uri kunyumva wiyumva mu imano aje nge ngayumva ngumva ni imano ishoboka kabisa kandi ni imano yagira hanegera ndamukorera for free yeah upfana iki na David ni mukuru wanje yeah Munda? Yego. Niwe mukuru, niwe mukuru, ndamukurikira. Hanyuma, production nayo itangiriye rimwe na music? Oya, nkuko nabigusobanuriye, production niyo nayinjiyemo kwinjiramo neza. 2014, urumva nimba natangiye umuziki 2010, nagiye mpura nyine n'izo stack z'ibintu bimbangamira ibiki, gushakisha uburyo namenye ibyo bintu, hari undi muntu nari nibagiwe, ni n'umupapa ngenda mwubaha cyane ari mu bantu banantera courage na n'ubu ngubu tugikorana cyane unamfasha anuma n'ama connection menshi papa Emile Emile Nzeyimana ni n'umuririmbyi mwiza n'umproducer mwiza n'umudirector mwiza nyine ni wa muntu ushobora kuba yagupushinga kugira ngo ibintu byawe bitazagwa hari ukuntu ducika intege iyo ubona abantu bose bata appreciating ibintu byawe iyo ubona abantu babona ko badakeneye kwakira ibintu byawe ariko n'umuntu umwe mwishyiga ry'inyuma reka mbyite gutyo mu bantu bari gukora muzika hano mu Rwanda kuko niwe nawe wigishije abo ba Junior niwe wigishije ba David bose bari click niwe muntu wabafashije kugira ngo n'inzira yo kwinjira muri game ya ni umubyeyi ndamwubaha cyane kabisa hanyuma Grand Frere wakimara kubona ko ugiye muri production ntabwo yagufashije iki yakubwiye ngo iki cyayakuyoboye gute ya ikintu cya mbere navuga nta kibazo na kimwe kigeze bigiraho byaranamushimishije kuko urano umwuga udasaza ngiye kuva kera nyine muri famiye yacu hafi ya twese twakuze twiga ibintu byo gucuranga twese twacurangaga piano dufite na petite sero wacu nawe ni umuririmbyi arangije kunyundo vubanga itwande tabs aba muri jazz junction muri ya bande ya Neptunes ya ni umuririmbyi nawe mwiza ni n'umucuranza zigucuranga urumva byari ibintu byacu gucuranga ariko bakajya babona mwabikomeye hehe ubundi papa wacu yacurangaga cordeo kordeo za nuza ibimeze nka piano ariko kwicuranga bisaba gukoresha umwuka urumva imeze nka piano ifite na codes za piano ya niho twabikuye ya uyegeranye kwikoresha umwuka ni umwuka yabicurangaga he ni mu Rwanda yari pasteur munsengero rimwe na rimwe mwakuriye munsengero of course twakuriye mu rusengero turanasenga cyane na n'ubu ngubu dukunda imana cyane kidakora gospel gospel tuzikorera abandi kuko gospel buriya reka mbyite gospel nago nagari indirimbo wavuzemo imana gusa indirimbo yose ifite ubutumwa kandi ishobora kugira ikintu ifasha umuntu njye nyita gospel ubu nawe wibara nk'ukora gospel nkora gospel music ya wenda buretse ko hari ibintu bimwe na bimwe tujya dukora buriya nta muntu udatandukira kandi niyo umuntu yatandukiriye arabimenya kamenya ko yakoze ko seje akigarura ntago navuga ko ndi umwere byuzuye ariko njyewe cyane nkora gospel yo ni beat killer mu ndirimbo umaze gukora ni iyihe ndirimbo
nizihe ndirimbo nk'ebyiri cyangwa eshatu zabaye successful nyine zakunzwe zamenyekanye cyane? Yeah, ibyo nakubwiraga ni iyo ndirimbo Roro ya Bruce Melody, Ferrari ya Peace, Ndakukika ya Syntex, Akaduka nakoranye na Syntex nayo ya ni nyinshi, hari n'indi mfitanye na Renzo. Ubundi ari ikintu abantu bamwe bajya bashinja abahanzi b'abaproducer, nuvuga umuhanzi ariko ubundi producer, hari abavuga ko mwikunda cyangwa mwikorera indirimbo nziza bitandukanye n'uko wakorera undi muntu. Ibyo bintu nibyo, niyo mpamvu nakubwiye ko nabashije gutandukanya amazina yanjye nkavuga ni Bitkira sindi burihuze na Fax, kuko iyo nabaye Bitkira ntago mba nkiri Fax. Nibintu byo kuririmba simba nyibikeneye, kuko hari abartiste benshi nkorera indirimbo. Ubu right now ubungubu tuvugana Sirivizo ni umwe mu artiste bamaze kumenyekana, kandi Sirivizo tumaranye igihe kingana byibuze nk'amezi umunani. Muri ayo mezi umunani afite indirimbo zirenga ijana nawe, kandi zasohotse, kandi ni nanjye nazikoze. Urumva ntago naba nikubira ibyo bintu kandi ngo nikunde nge no gukorera abantu mbakorera ibintu bizima. Nta n'umuhanzi turahura ngo dukorane agenda avuga ngo namukoreye indirimbo mbi, ahubwo making ashobora ko namukoreye ikintu kiri kuri standard mu bushobozi bwanjye, kuko hari ubundi bushobozi nafite sinakwemera. So ndwana no kugira ngo nkorere umuntu ikintu cyiza cyane. Turi kugana ku misozo y'ikiganiro twagiranye na Fax Rapper na Bitkila, naba abantu babiri mu muntu umwe. Yeah, indirimbo zawe umuntu uzishaka cyangwa abafana bawe bazikunze bazibona gute? Yeah, mfite channel kuri YouTube yitwa Bitkila Producer. Mfite hariho channel ebyiri, Bitkila Producer usanga ama projet yose nagiye nkora, ama projet nakoreye abahanzi, nkora ama instrumental, hari projet natekereje hano mu Rwanda. Hari indirimbo nyinshi z'abartiste zizwe, nyinshi cyane ariko aba producer bacu bo mu Rwanda ntago ibintu byabo babishyiramo imbaraga ngo ubone ya produce beat yerekanye studio session ari muri studio ari kugira ibintu yereka abandi bantu ko hari abantu bakeneye kureba ibyo bintu kugira nawe agira ahantu ava n'ahantu agera. So nafashe icyemezo cyo gukora instrumental, mera kuri instrumental ya mbere y'indirimbo zagiye zibaho igipimo, indirimbo zose instrumental nzisubiramo ndazaprodinga kuri iyo channel, na prodding ibintu byinshi mfata gahunda. So, ubwo uzaprodinga uwumva ari nk'izawe kandi uba wagendeye kuri beat y'abandi cyabazo? Reka nkubwire buriya, iyo project atari yawe kuri YouTube copyright irako ibiriho, baguha bagutera copyright. So nimba nta kintu yinkurudinzemo cy'undi muntu watangiye project uko imeze, ni nk'uko wavuga ngo indirimbo cover cyangwa parody ntabwo iba ari indirimbo yawe. Indirimbo iba ari yawe ahubwo igitabi yawe keretse iyo watereshaje beat y'uwo muntu cyangwa waririmbishije ijwi ry'uwo muntu, ntabwo ari ijwi ry'uwakoresheje. Urumva umuhanzi aba yaririmbye mu ijwi rye. Yeah, na beat rero niyo wicaye ukavuga uti piano ngiye kuyicuranga, nimba ari gitari nza n'umugitariste tuyishyiremo, nimba ari ingoma tuzicurange tuzisubiremo. Urumva remake ibaho, remake baho n'ahandi hano hanze hose ibyo bintu bibaho, kandi ni ikintu gishobora kuba cyasunika ibintu byawe, kandi ngiye mbikora kugira ngo hagire n'abandi bantu baboneraho ko bagakwiye gukora ibintu byabo. Hari ibintu byinshi cyane bikwiye gukorwa, ni bya bintu byo gukosora nakubwiraga, ikintu gikeneye gukosorwa. Uri mu producer wese nko kubona Chris Beat yamaze gukora indirimbo nerekana uburyo ikora muri studio, akakwereka uburyo yakoze beat, akwereka uburyo icyo kintu cyakozwe. Rero no mu Rwanda icyo kintu kirakeneye kugira ngo industry yacu ikomeze ikure. Yeah, Chris Beat waruvuze nuwe? Ni uwo muri Nigeria, niwe wakoze indirimbo Suko ya The Ben, yakoze indirimbo nyinshi, ni wakoze za Bam Bam, niwe ukorera ba Diamond indirimbo nyinshi. Ya urumva hari ibintu na Nesim w'i Bugande, ni ba bantu abafite channel ihoraho updates z'ibintu bye, kandi nta munsi bwakwira ata ko updateinze ngo agire ikintu. Nese mwana ubona gukoresha amazina abiri cyangwa nkuko ngo ufite ngo channel ebyiri zitandukanye kandi uri umuntu umwe, ubona bita kubangamira? Nta mbogamizi ubibonamo? Ya, nta mbogamizi mbibonamo, kuko nanone ndamutse mbihuje. Hari igihe Fax Rap ashobora kubangamira Bitkila cyangwa Bitkila akabangamira Fax Rap. Ubwa icya mbere nka kwa kundi wabimbwiraga kuba nakora indirimbo bakabona wenda tuvuge kuri channel ya Bitkila umwihari kuriho no w'indirimbo zanjye gusa cyangwa ibiki, ntabwo ibyo ngibyo ngiye mbikunda koze abantu babibona nabi. Umuziki ukeneye kuba ufite ikintu cyihariye, ufite n'ikindi cyihariye. Fax Rapper nkuko nabikubwiye akazi kanjye ngakora iyo narangije akandi kazi. Iyo nasoje akandi kazi, so channel yanjye ya Fax Rapper niyo nshyiraho ibintu byanjye biri ngombwa, indirimbo zanjye, indirimbo narangije, ama samples, ama freestyle nkora, kuko hari n'igihe
nigeze gufata igihe umwaka ushize buri gitondo narabyukaga ngafata freestyle uruko mbyutse nakoraga freestyle urumva nizo bono niho nazishyiraga kuri channel yanjye urumva nago wajya kubivanga ibyo bintu byo mu freestyle wafashe na phone cyangwa na kamera isanzwe uje kubivanga na produce indirimbo z'abandi album nshyashya ya Fax Rapper irasohoka ryari album nshyashya ya Fax Rapper ubu ngubu turi kuvuganira buri minsi biringa ibigiye hanze kuko hari indirimbo byitse sigaje kujya hanze video ya Take Care niyo ngiye guhita nshyira hanze ubu ngubu nindi ndirimbo imwe nyigize ibanga nayikoranye n'abandi bantu nabo nanze kubavuga ariko ni nk'abane igiye kujya wawa nabavuga kugira ngo n'abakunzi babo cyangwa nabo ubwabo batangire babyiyumvemo bayitegereze indirimbo n'ubundi iraburi iminsi ibiri ngo ijye hanze bazahita bababona of course ni ibintu turi gupanga ariko iyo video yayo ntabwo turayishutinga ya n'abantu bamwe ntabwo ari abaririmbye ya harimo umuntu bita Nyakso harimo Nyakse harimo n'undi bita Max n'abantu ya Nyakse na Max haba Nyakse na Max yeah abo kari babiri bavindimwe ni demukuru mukuru ni Nyakso eh ibindi wenda wabibibariza bo ya album bizabigizwe n'indirimbo zingahe bigizwe n'indirimbo zirindwe zose zifite amashusho harimo enye zifite amashusho iyo ngimbura gihe nakubwiye harimo Take Care harimo iyo ngiyo abaraho and then nindi nakoze mbere nayo yitwa umuriro urayimurika gute urayishyira hanze cyangwa urakoresha ubuhe buryo mu kuyamamaza album ndayishyira hanze and then nirukanwe kuri zo ndirimbo ko ndi gupanga no kuba nakora show ariko show itari izi show baci reka mbyite gutyo dushaka gukora concert ndahantu ngiye nyine ya ni ibintu ndi gupanga ndi gutegura ntago byoroshye bishobora kunsa kunwara igihe kigera nko mu byumweru bibiri ariko ndashaka gukora ga concert keza kandi gakreye ku buryo ubundi buryo tu kari kinyarwanda kuko hari ahantu bari kundesign ingira ibintu by'ibirere ibintu ngibyo ngibyo ndashaka gukoresha umuco ikora wowe wenyine nka kuri ya polisi yabyo sho polisi yo nago bakeneye bya bintu bizatuma bihuza abantu oya nzicara kuko nubundi ninjye ubyikorera mbe nacuranga buri kintu cyose ngikore indirimbo ziperforminge then sigire cyamura giteganya nakubwiye ni biracyari biracyagoye kuko urumva turi kubaka ibintu bijyanye n'umuco ibintu bijyanye na n'ibintu by'ibirere ibintu bijyanye n'utuzu twa nyakatsi utuntu tumeze nk'utyo turi gukreya tusaba dukoze muri design yaho hantu urumva biracyafite igihe ariko ngomba kubitangaza nabyo nyuma yo konsora album ya ubutumwa wagenera abakunzi bawe ndetse n'abakunzi ba BTN TV muri rusange dusoza ikintu cya mbere nge navuga no gushimira BTN yabanaga n'abasabira umugisha ku mana kuko iyi ni intambwe mu wamuteje umuntu kandi n'indi nkunga irenze mu wamuhaye umuntu abakunzi b'umuziki nyarwanda ndababwira muri rusange sinavuga abakunzi banjye kuko sinshaka ko bankunda njyenyine bakunde n'abagenzi banjye kugira twagure imipaka so hari itafari mfite umuziki nge ngufata nk'inzu ni inzu iri kubakwa nanjye hari itafari nzanye nshaka ko rijya kuri iyo nzu bamfashe bansigire hagasima kugira ngo iryo tafari rifate neza yeah. Murakoze cyane namwe murakoze Imana ibahe umugisha.